Aha, umubyeyi we yamwise Munyakazi. Yamwise Munyakazi, yari yamubonye yarimwise rwose amenya abona ko umwana wiwe azaba Munyakazi. Munyakazi Sadat, akazi aragakomeje rwose nk'uko yiswe Munyakazi, niwe muntu mbonye uhatana mpaka ku ntsinzi yewe atitaye ngo abana aba n'aba bavuze. Hari umupadiri watuyoboraga tukiga mu mashuri yisumbuye akavuga ati ikinyoma niyo cyashyigikirwa n'abantu igihumbi ntabwo bikibuza kuba ikinyoma. Ati ikindi ukuri niyo kwaba kuriho umuntu umwe nako ntabwo kukubuza kuba ukuri. Niba ariko bimeze njye nta ruhande na rumwe ndiho. Munyakazi Sadat rero kuri ubu ngubu hakaba habaye inama urwego rushinzwe imiyoborere Rwanda Governance Board RGB nirwo rushinzwe nyine ibijyanye n'imiyoborere. Nyuma y'ibibazo by'imiyoborere byari biri mu ikipe ya Rayon Sport, uru rwego rukaba rwemeje ko uyu Munyakazi Sadat ari gukomeza kuba perezida w'ikipe ya Rayon Sport, yewe na komite yiwe bafatanyije bagakomeza kuyobora ikipe ya Rayon Sport. Bahagasopo uwo bita Ngarambe Charles usanzwe uyobora umuryango wa Rayon Sport muri rusange, baramubwira bati attention n'undi munsi rwose reka kwivanga mu buyobozi bw'uyu mugabo. Uyu mugabo rero Munyakazi Sadat yanahawe iminsi 30 we na komite ye yo kugenda anavugurura amategeko, ibintu bikajya ku murongo. Bavuga bati icara utuze uyobore ikipe mushyireho n'amategeko mazima. Iyi ngiyi niyo komite ya Rayon Sport yemewe. Uyu mugabo rero agiye gukomeza kuraninga ubuzima bw'iyi kipe rwose, ibintu agiye kubishyira ku murongo. Hari abaririmbye ngo umwana wanzwe niwe ukura. Hari abantu benshi nabonye batamuciraga karurutega, ariko rwose arahatanye paka ku munota wa nyuma yerekana. We yaravuze ati ntaho nzajya, ndabizi ko mfite ukuri, ndabizi ko amategeko ndimo ndayubahiriza neza, ahubwo abo nabamvangira barimo barakorana n'ibitangazamakuru yaba ibyo mu Rwanda n'ibitari ibyo mu Rwanda, yaba ibyemewe n'ibitemewe kugira ngo bampirike, ariko ntabyo bazageraho. Uyu mugabo rero akomeje kuyobora nguko ni inama yabaye yemeza ibyo ngibyo. Ubwo ibindi ni ugutegereza we no kuguma kuri Full Stop TV, ariko aka kanya uyu niwe perezida wemewe nk'uko RGB Rwanda Governance Board ibyemeza. Ni ikigo gishinzwe imiyoborere ntawakivuguruza. Ubwo ibindi ahubwo niwe ugiye kujya utanga ububasha avuga ati ibi bigende gutya, ibi bigende gutya. Aya ni amakimbirane maremare. Havugwaga Skol rero, ubu abantu batangiye kuvuga ati noneho Bralirwa baganiraga na Sadat nigiye gufata Rayon Sport. Ibintu bihinduye intera. Ese ni Bralirwa? Reka turebe muri rusange uko ibintu bimeze. Ibigo bibiri by'ubucuruzi bw'ikinyobwa ihatana ryabyo sinzi aho birangirira hagati y'Bralirwa ndetse na Skol zishaka ikipe. Benshi banavuga ko ariho ruzingiye, burya amafaranga ateranya abantu. Reka turebe rero, ese wowe urabyakira ute Sadat gukomeza kuyobora ikipe ya Rayon Sport? Muri rusange namwe murakomeza kugenda mutubwira. Munyakazi Sadat, uyu mugabo rwose, uyu mugabo ni ibintu byaba bimeze bitegewe. Nemera umuntu rwose uguma ku cyemezo cye pe, agahatanya abantu rwose. Abagabo baraburana bakora ibiki bamukuraho, ariko uyaberetse ko ari Sadat. Ni Full Stop TV, thanks for watching, mwakoze cyane kabisa.